inzoga ntago zibuze kwica koko inzoga se zishe eh erega humura ahubwo agahinda ariko kwica oya humura rwose cyo umutima mwe bizashira usubona kwicisha inzoga ariko ari umuti w'ikibazo ariko ushanya gahe wagireka gushinyagura bizashira bizashira none suri wicisha inzoga ngo ngubigire cyakora icyamu ngo wende ibyambayeho nawe bikubeho oya niko na soni akagako urabona ariko gusanyura n'abagabo koko niko cyakora jewe mbona bimbayeho nge nakwihangana ntakunyira bigenza urumva erega nyagahene uri icyambabaje si kindi kumva ngenda kamara amezi 18 kuno kuvuga mwaka n'igice mwaka wabimenye urumva hamara icyo gihe cyose ntari mu rugo naza nagira mu rugo asanga umugore ari kunda si n'igitangaza yamara kuvyara ngo umwana n'uwanjye urumva ibyo bintu honese honese ubwo nyine umwana yanze kuvuka udahari bahari gutegereje nyine urumva cyangwa sinda wayitereye kuri telefone cyangwa kuri internet n'ibyo birashoboka ariko nyagira reka gukomeza kunjoma icyo nkubwiye cyose muso ubwo wowe uyobewe ko hari abana batinda mu nda koko kuryo umwana ashaka kumara mu mwaka n'igice uretse ahubwo nimara gushyiramo ka pression ndakwereka icyo ngo ubwo se wibuke ariko ko hari umubyeyi urumva usibye n'umuntu n'inka y'imbyeyi bayiha agaciro n'icyubahiro umva rero twumvikana nyagahene yo gukomeza umbwira ibintu ntumva ibyo ari byo ufite urugo rwawe nkagira urwanjye urukumva neza utaza kuntera umujinya ugatuma ngira ibi kungina mukanza tuzajye tuvugana ibijyanye na business urukumva ariko iby'uko ncunga urugo rwanjye ntabwo bikureba kandi inama nzaza kukugisha ariko se umwanya kuki kandi ibyo biriya ni ibintu bisanzwe kuba ashisha ongera ubinyumvije se niba ntari umugore wawe umwana nabyaye si uwawe ni iki se nkumvije umugore wanjye se nasize mufunze ingufuri kugira ngo atajya kugira ibyo akora ntabwo ari wowe mbaza icyo nkubwiye cyo uyu munsi urarara ubivuze neza byose ariko se mvuga iki njyewe icyo nakubwira ni uko iyo umwana avukiye mu rugo rurimo umugabo uwo mugabo uwo ari se w'umwana cyane cyane ko abona bwijyawe n'umugore we njyewe nakubwiye ngo iri joro ugomba kurara umbwiye neza ibyo byose kandi ugashakira umuti w'icyo kibazo ngo ni wowe waje ubizana muri uru rugo umuti w'iki kibazo ni wowe wakizanye kandi mbivuze nk'umuntu w'umugabo ugomba kubitunganya kuko ni wowe uzi aho byaturutse kandi rero ntabwo mbisubiramo ubyumve neza ako patro komo nuna kai kanina gutekya ga filipe kanyo erega burya kanyombya umugabo ntatungwa ni filipe gusa nagutekya ga filipe nagasosi kinjanga urumva kandi ko nashaka kugwa ga filipe ko nyine gusa erega umugabo burya ibirya birenza ku bindi byinshi umva rero patro ntabwo ushingiye kukubeshya gose duruba mu nzu utariho kandi utegere tagisi hafi nubwo udafite imodoka ibyo ari byose ariko ufite umugore uteye amabengeza n'umwana w'ikizungereza geza aho kanyo geza aho ntugire ikindi kintu urenza kuri ibyo bwamuvuze ngira reka mbwire ndi wowe nahora nseka nshinyitse ureba ko njye nseka ngashinyika nubwo nari nakura ntafite amenyo ariko sinari nakura ndacyari gukura ndacyakura Hmm?
Ucyari gukura se uzakura ryari? Yawe niko ariko se kanyo. Kari wowe nasiza ngaha. Urugo. Ntiwamenyera umuntu wajyagaza hano kenshi muri uru rugo. Yewe sinabaze ariko nabonaga nyirakimonyo ari ugera hano buri gihe. Oya usibye nyirakimonyo ntawundi wakundaga kuza hano buri gihe. Ewe na nyirakanyana najyaga mbona atamaze icyumweru ntiyamaraga icyumweru atageza. Nakubaza umuntu waboraje hano inshuro nyinshi ari bene wa undi watera inda. Ndu nta kibazo. Hageze byo nari kubwiye. Eshiri impumure rwo. Umva rero ni ngewe ni ngewe. Najyaga vanga nusabye uruhusa. Se ko mubana nge ndumushitse uko mumeranye urabizi nge ndumushitse niki bigenze bite urwo mubwire cyose cyanjye we ngwino ucyo rubwire ngwino ucyo rubwenya ndapfuye we ndakwiye papa we niki ndapfuye nyine bigenze bite mbira nyina kunye cyaje ko bidatsinda yo wanduye cyacya ngo bite sigaye nakanye ngo umurere ga Umana urwaye rwose urumva ushobora kwemeza ko wakandukaramba umurashaho umuru subyeze mu murashaho umunyakanya ne rero van na umunyakanya Se kunyitaho nabaho na mahorora
Eh, ese ni wowe, Nico. Ntabwo nakwitabye nabi ariko da. Tangira ngo ngaho vuga ndakumva. Ehe, ndumva bitazoroha gusa icyo nashaka kukubwira. Nashaka kukubwira yuko samusura mere nabi cyane. Amere nabi. Ure aza gutwara iki se mwihorere na. Eh? Ehe, ubona ugikwita umugore. Urumva? Kandi uzamubwire ngo nagumye kukutera hejuru. Uzambwire kuzamurega. Ere kumwana yanze arigaragaza aho wese. Umutwe, amatwi, amano, ni wowe musa. Usungira uragira ngo mbije, oya nyanyende. Urugasunga kunde kuvuga amahina bene ayo magambo. Eh? Harawabonye se umuntu utagira umutwe n'amatwi? Erega nuko ubwo samusura atarinjira mu cyumba, nawe ubundi amurebye mu maso yahita bibona byose nyine. Eh, oya, oya umva. Eh? Erega ntacyo bitwaye urebe, ntacyo azagutwara rwose wewe w'umuntu. Nuko nkomeza nyine kwihagararaho by'amafuta ariko ntakigenda. Hanyuma se ngira ngo mbigenze niko. Ngwiki shaka kukubigenza nyine. Shaka kukubigenza busa ntabwo unyumva. Apo. Waza amafaranga mushire. Ah, ni amafaranga shizemo. Ndikomana atinze kukazi byabugendekeye. Eh ntabwo natinze kukazi. Naciye kwa nyirakimunya ramaze imisa ntumaho. Eh hari ibintu rero yarari kunyigisha. Niyo mpamvu natinze. Ariko se akurusha ubwenge. Ntandusha ubwenge. Eh ntuzi se kare mukangura mbaga buzima. Eh yarari kumbwira rero ko nge nawe tugomba kujya kwipimisha. Ni byiza. Ukajya kwipimisha mbese nawe ukamenya uko uhagaze. Nawe nuko tukamenya uburyo tugira. Rwose uzanjyana ugende upimishe. Ba nta kibazo tuzajyana. Dore rero ko muri no minsi burya ngo igitundu ngo kirimo kirazenguruka isi. Ni kwipimisha da. Ningira akabaro kwipimisha rwose. Ariko se kanyo hari ibintu utambwiye neza. Hari ibintu utambwiye kandi nkeka ko ushobora kuba ubisi. Bura wowe ureba ubu muri amwana nyirangende yabara mu byanjye nande. None se si wowe? Mfa kanyombyara. Si wowe? Uyobewe ko maze amezi 18 ntari muri uru rugo. None se iminsi yose yajyaga aza kugusura akamara icyumweru cyangwa bibiri ntibyagombaga gucamo? Ansura njyewe? Mfara. Reka reka reka. Ubwo niba ari uko yakubwiye yarakubeshye. Ntabwo yigeze ansura. Yarakubeshye rwose. Ntabwo yigeze aza na rimwe. Ariko uguze ahantu narindi. Kuhagera byasabaga gutega indege. None se sikanombe bazitegera. Kubwiye ko atigeze aza n'umunsi n'umwe. Eh, kutanyumva. Narimwe. Habe ni sogonda. Wabarabyibagiwe se? Ko byaba ari ibindi rwose. Eh, byaba yaratwaye inda y'indaro. Erega kanyombye ubundi seka mbabaye. Ariko rero nge nkubwire. Yaba rete n'umuntu wa kure. Kuko yaragendaga akamara iminsi tubutse. Nibyo. Nibyo. Yewe komeza akazi kawe. Yewe. Sikoraga mu mamunwa. Niko nibyo avugana n'agasabuso. Ntacyo twavugana gusibye ko yambazaga igihe ndi buhishirize. Ntabwo ushaka kujya mu ngiro y'icucu. Eh? Ibi bintu byose wowe nabyumvishije ndi muri koridoro, urumva neza? Ntabwo nakumvaga. Ariko kumbeshya n'icyo navuga nawe. Uzi kuba ngo bashobora kukwirukana nkana gukata n'amafaranga yose umaze kugezamo kubera ibigambo byose ahoragwe. Ibyo byo warubizi. Warubizi ibyo ngibyo? Ariko reka nkumbwaze. Nese ko mbeshyera navuganaga nawe. Ese ubwo waruzi ko bibujijwe kumena ibanga ry'akazi? Warubizi ibyo ngibyo? Ndabizi none se wigeze wumva mvuga cyagihe yazaga njyage nakagutwara mu maboko azira kurandaranda, eh? Wewe bwenda gucya. Nangwa cyagihe yajyagaza kugutwara mu kararaho ntazi. Ariko se ibyanyagahe nibyo ubizanye ute kandi mu kiganiro cyacu? Ubizanye ute koko? Nirese ninde ubikubajije koko? None se wigeze wumva mvuga cyagihe yigeze kuza gutwara akagutwara mukagenda mu kararaho ntazi? Noneho bimbwire neza noneho mbivuge byose uko byakabije. Noneho mbwira mbivuge byose uko byakameze. Nabivuga rwose ibyo n'iterabwoba ry'abagore. Rwose nawe ariko nawe ureka ibintu. Ujye mu mugabo ariko nta mugabo uvuga ibyo. Oya ureka ibintu by'ubusutwa. Ibyo ni ubusutwa rwose. Nabivuga uko byakameze. Bikaba uko bibaye none se. Cyo bizanye se. Ku muntu w'akajajwa. Ndabona
ndabona yuko uvuye guhaha. Uvuye guhaha se mfite mbitekera niko bizi. Iwacu mu ruraka induru iravuga induru niyose. Abare kuvuga impundu ko mwabyaye haravuga induru. Kari kuransekeje pe. Ntabwo iziko se nyiranyende abyaye umwana utagira ufite sutazwi nako utagira se. Kuki? Ntabwo izi yagiye ajya gambwira. Ambwira ngo agiye gusura umugabo we. Eh? Akigira muri feeling. Filme muri firingi ivuga firingi eh na ubundi isamusura yarambwiye ngo nta numunsi numwegeza musura yowe kanyo ntumbeshya uransekeje biswa mama we yewe we umpaye inkuru ishyushye biswa mama we akira rero ngaho